Hello and welcome. Ikaze mu kindi kiganiro Professor Tubwire. Uraho Martin. Hello Walter. Uraho Walter. Did you think 10 years ago? Mbese mu myaka 10-20 ishize wigeze utekereza ko mu isi hazabaho ibintu nk'uko birimo bisohora uyu munsi? Oya, twakomeje kwibaza no kugenzura ibi bintu kandi nakubwira yuko nakoze ibishoboka byose, soma igitabo cya Daniel n'ibyahishuwe, nagiye mbona n'ibitekerezo hamwe n'imvugo zitandukanye byagiye bivugwa kuri ibyo bitabo byombi, aho abize teolojiya batandukanye mu isi bagenda batanga ubusobanuro kuri ibyo bitabo, hamwe n'abandi bantu ku giti cyabo bakavuga ibyo batekereza ko ari bwo busobanuro buri muri ibyo bitabo. Rero muri ibyo ngibyo byose hari ikintu ubonamo, kandi ibi ni ibitabo usobanukirwa neza iyo ibi birimo birasohora. Yego nibyo. Kandi nubwo biba bisohora ntuhita umenyera ukuri kose icyarimwe. Ariko iyo ufite ishusho rusange iyo ushobora kwishingikirizaho ukabona ko ihuje na Bibiliya, uhita wumva ibindi bisobanutse, nubwo rimwe na rimwe biba bitoroshye kubitahura. Nyamara hari igihe cyiza ubwo ibyo wagiye wiga n'ibyo wagiye ubona byose mu gihe cyashize bihurizwa hamwe maze bigatanga ubusobanuro buzima. Ntacyo rero uba ugomba kwirengagiza, ahubwo uba ugomba kugenzura ikintu cyose witonze, kubera ko ubuhanuzi bwo bukomeza gusohora. Yego, mu buryo bw'igikomezo. So that's why it's a very important. Niyo mpamvu ari ingenzi cyane yuko tugira iki kiganiro, kandi ntabwo twigeze twicara ngo tuvuge ngo tuzaganira kuri ibi bintu. Oya. Ariko Imana buri gihe iradutegurira ikatuyobora. Yego, kandi mu cyigisho twigeze kwiga kivuga ku gishushanyo cy'inyamaswa no gusohora k'ubwo buhanuzi bihita byerekana neza ikiri kuba mu isi. Twabonye kandi ko ari ngombwa kongera gusubira mu buhanuzi bwa Bibiliya kugira ngo turebe aho turi kugana ndetse n'ibigiye kubaho imbere. N'uyu mwanya ibyo ni byo tugiye gukora muri kino cyigisho, hamwe n'ikizagikurikira. Tuzareba ibyavuzwe muri ubu buhanuzi, tunabone kandi ubusobanuro butari bumwe ku magambo yagiye avugwa muri ibi bitabo. Uko duhuza ibyanditswe byera n'ibindi nibyo bizaduha ishusho ngari y'uko tubonamo ubuhanuzi mu buryo buzima, kubera yuko nta kidakwiye gusobanuka. Yego rwose, ngaho reka dusenge maze dutangire. Yego, ntidushobora gukora ibyo tutabanje gusenga. Data uri mu ijuru, turi kubona ibyiza byinshi watweretse bibera mu isi nk'uko tubisoma muri Bibiliya. Turasenze ngo murikire ibitekerezo byacu, uturindisha abamarayika bawe bera, kandi Mwuka Wera ayobora iki kiganiro mu izina rya Yesu. Amen. Amen. We want to talk about a woman that rides the beast. Turashaka kuvuga ku by'umugore uyoboye inyamaswa. Hano inyuma yacu tuhafite ifoto kandi yanditseho ngo umugore uyoboye inyamaswa. Hari n'amagambo y'umukara avuga ngo ibanga rihishurwa. Bino bimeze nko kwigerezaho ku ruhande rwacu, ariko reka nyine tubivugeho. Now, it's pretty clear that this woman portrays something. Ndetse biragaragara neza ko uyu mugore uri hano hari ikintu runaka ari kwerekana. Biragaragara yuko ari umugore w'umutunzi cyane, kuko yambaye amabuye y'igiciro cyinshi ku ntoki ze, ndetse biragaragara yuko ntacyo akennye, kandi witegereje neza witonze mu maso ye ndetse n'inyuma ye urahabona ishusho ya Vatikani. Cyane rwose. Mu yandi magambo bino bifitanye isano na Vatikani. And there's a cross on the top there. Kandi hari n'umusaraba uri hejuru, bityo rero buno n'ububasha buhuje iyobokamana na politike. Yego, n'ubwiru n'amayoberane. And she's got her eyes closed. Ndetse amaso yarafunze, kuko hari ibanga cyangwa ubwirahishe. Ndetse hari ntiyifuza yuko witegereza mu mboni z'amaso ye ngo ubone amabanga ye. Yego. Because you might find things there. Kuko hari ubwo ushobora kuhabona ibintu atifuza yuko bimenyekana. So let's have a look at this woman and take a bit of a look at. Rero reka turebe ku by'uyu mugore, ndetse turebe no gusohora kw'amayoberane yo gukiranirwa nk'uko yavuzwe muri Bibiliya.
Yeah, because also the devil. Yego, kuko Satani nawe ubu arakora cyane kugira ngo avane amaso y'abantu ku busobanuro nyakuri bw'ubuhanuzi. Inyamaswa ninde? Yego, kandi yagiye himba ubusobanuro bwinshi abushyira hanze, aravuga ati buno buhanuzi busobanurwa gutya cyangwa kuriya, atanga n'ubundi busobanuro bwinshi bupfuye. Bityo rero tugomba kwitonda kandi tukitonda cyane kugira ngo tutubakire iyobokamana ryacu ku busobanuro butari bwo. Kandi byabaho mu buryo bworoshye. Ibyo bishobora kubaho mu buryo bworoheje nk'uko byanagenze ku Isiraheli. Hari ubwo ushobora kubakira iyobokamana ryawe ku myizerere y'ibinyoma, ndetse igihe bigenze bityo ukizera ibinyoma, utangira kubona umwami w'ikasikasi n'uw'ikusi mu buryo butari bwo, ugatangira kuvuga ngo ni za Turukiya n'ibindi bigiye bitandukanye. Ariko Bibiliya irasobanutse neza iyo igaragaza ikibazo nyamukuru icyo ari cyo. Yego. Ni ino nyamaswa iteye ubwoba, kandi dukeneye kumenya iyo ari yo, tukayisobanukirwa neza, tukamenya tuti iyo nyamaswa ninde. Hari n'ibindi bisubizo bishya tugomba gutanga byerekeye umwami w'ikasikasi n'umwami w'ikusi, hamwe n'ibindi byose bifitanye isano n'ino ngingo. Rero reka tubirebeho. Umugore uyoboye inyamaswa. Mu gitabo Ibihamya ku Bagabura, paje 114 haranditse ngo igihe igitabo cya Daniyeli n'igitabo cy'ibyahishuwe bizaba byumvikanye neza, abizera bazagira inararibonye y'iyobokamana itandukanye byuzuye n'iyo bari bafite. Bazahabwa ukurabukwa ko gufunguka kw'amarembo yo mu ijuru, kugira ngo imitima yabo n'ubwenge bwabo byishimire imico igomba kugirwa n'abantu bose, bityo bazashobore guhabwa umugisha, ari wo ngororano y'abafite imitima itunganye. Hari ingingo nyinshi ziri muri aya magambo, mbese siko biri? Cyane rwose nibyo. Kubera ko niwitegereza urabona ko handitse ngo igihe uzasobanukirwa neza igitabo cya Daniyeli n'ibyahishuwe, yego, bizatuma ugira inararibonye y'iyobokamana itandukanye byuzuye n'iyo wari ufite. Kandi kuba handitse ngo kurushaho gusobanukirwa neza, bino birerekana ko ari ukwiga bino bitabo mu buryo bukomeza. Yego. Bino bitabo nubyiga rero, ugasobanukirwa amayoberane y'ubugome, ukayagereranya n'ubwiru bw'Imana, bizahita bikwereka imico ugomba kugira ngo uzashobore kujya mu ijuru. Kubera ko imico itandukanye n'iy'Imana yo ntabwo yerekeza mu bugingo buhoraho, ahubwo yerekeza mu irimbukiro. Yego. Bityo rero uzishimira kugira imico iboneye. Rero ubuhanuzi, nubwo kuba ari ukuri kurimo kurasohora, bigomba kugira icyo bikora ku mutima wawe. Yego rwose, bugomba kurema impinduka mu mutima kandi nziza. Kandi iyo ubonye neza ko uri kwiga no gusobanukirwa ubuhanuzi, ugomba kumenya ko uri kwiga ijambo ry'Imana ritibeshya. Rero ugomba kugirira icyizere cyuzuye ijambo ry'Imana. Mbese ibyo si ukuri? Numva abantu benshi bavuga ko tutagomba gukoresha Bibiliya ndetse n'ibitabo bya Daniyeli n'ibyahishuwe ngo twerekane uko bivugwamo ibintu byamaze gusohora mu mateka n'ibindi birimo bigaragara. Kino ni ikinyuranyo cy'ibyo bavuga. Nibyo rwose. Kandi se ni ukubera iki? Ni ukubera ko ubyize neza wasobanukirwa uko ugomba kuba, uko wagira n'isano n'Imana kugira ngo uzashobore kujya mu ijuru. Yego, uravuga ukuri. Aya magambo rero akiri mu bwenge bwacu, mureke twinjire muri ubu buhanuzi. Inyamaswa yo mu byahishuwe igice cya 17 ndetse n'umugore uyiyoboye. Ibyahishuwe 17 umurongo wa mbere haranditse ngo nuko haza umwe wo muri ba bamarayika 7 bari bafite za nzabya ndwi, arambwira ati, ngwino nkwereke iteka marayika ukomeye azacirwaho wicara ku mazi menshi, niwe abami bo mu isi basambanaga nawe, abari mu isi bagasinda inzoga, arizo busambanyi bwe. None uko iyi nyamaswa yavuzwe ntabwo bisa neza n'iyi ngiyi yashyizwe hano, ariko ino ni inyamaswa ifite imitwe 7. Kandi umwe wo muri ba bamarayika 7 bari bafite inzabya ndwi niwe wabwiye Yohana ati, ngwino ngire icyo nkwereka. None duhagaze hehe muri kino gihe? Iki kigomba kuba ari igihe ibyago by'imperuka bigiye gutangira gusukwa mbere gato. Ubwo rero ni mu gihe cy'imperuka. Yego rwose nibyo. Kandi rero iyi nyamaswa irahuze cyane, ndetse bino ni ibibanziriza irangira ry'imbabazi, ndetse n'ibyo mu gihe cy'imperuka.
The angel has already a vial in his uyu mumarayika wamwerekaga ibi yari afite urwabyo rw'umujinya w'Imana mu ntoki ze, kandi iki ni kimwe mu bigize ibyago birindwi. Bivuze ko ibi ngibi bireba cyane abo mu minsi y'imperuka. Turabizi neza mu byanditswe byera ko umugore mu buhanuzi ashushanya itorero, kandi biragaragara neza ko iri torero rifitanye ubumwe bwo gukiranirwa n'abami bo mu isi, ari bo bategetsi bo mu isi nyine. And that they commit fornication with her. In other words, kandi basambana naryo, bivuze ko bafatanya mu buhakanyi, mu gihe bari bakwiye gukora iki byanditswe byera bivuga. Yego rwose nibyo. So we have a war. Rero hano turahabona intambara yo kurwanya ijambo ry'Imana. Nibyo. And they are drunk with the wine of her fornication. Ndetse ngo basindishijwe n'inzoga z'ubusambanyi bw'uyu mumaraya. Ubundi vino mu byanditswe byera ishushanya inyigisho. Ugomba gushyira vino nshya mu mifuka mishya. Bivuze ko ugomba kwizera gusa inyigisho nzima igihe umaze kwihana. Bivuze kandi ko ugomba kugira umutima mushya, ukavuka bundi bushya ngo ubashe gusobanukirwa iby'ijambo ry'Imana rivuga. Ariko ino vino yo ni vino isindisha kandi n'inyigisho z'ibinyoma. Rero turabona ko hari umugore uwashushanya itorero ndetse aragenzura imikorere ya politike, kandi abami bo mu isi bose bafatanyije nawe. Urwo ni urufatiro nyamukuru rutanzwe n'ibyanditswe byera. Ku murongo wa 3 haranditse ngo, nuko anjyana mu butayu ndi mu mwuka, maze mbona umugore wicaye ku nyamaswa itukura yuzuye amazina yo gutuka Imana. Biratangaje cyane yuko Yohana yeretswe iby'uyu mugore muri kino gihe ngo ari mu butayu. Ibyo birakwereka igihe cyo mu mateka washyiramo ibi bintu. Rero yari yakuweho yari asanzwe ari, maze yerekezwa ahandi hantu yitaruye. Ariko uyu yari akiri umugore w'umumaraya, kandi hano Yohana yamweretswe ari mu butayu. Harakomeza ngo, mbona umugore wicaye ku nyamaswa itukura. Tugomba guhora twibuka nyine ko rino ari ibara ritukura, kuko turagenda tubihuza n'andi masomo ya Bibiliya cyane rwose kugira ngo tumutahure. Rero yari inyamaswa itukura yuzuye amazina yo gutuka Imana, kandi iri jambo gutuka Imana twongera kuribona he? Twongera kuribona mu Byahishuwe 13, tukanaribona ku gahembe gatoya kari muri Daniyeli igice cya 7. Ndetse ibi byose ni ibintu bimwe, aho bitandukaniye gusa naho byavuzwe. Yari yuzuye amazina yo gutuka Imana, ifite imitwe 7 n'amahembe 10. Uyu mugore rero ayoboye inyamaswa ifite imitwe 7 ndetse n'amahembe 10. Tugomba kumenya iyi mitwe 7 iyo ariyo, tukamenya n'aya mahembe 10 ayo ariyo. Turaza gusubira mu mateka maze tureba aho aya mahembe akomoka ndetse n'aho iyi mitwe ikomoka. Rero ibyo biradusaba no kujya mu gitabo cya Daniyeli kugira ngo ubibone, kuko urwo nirwo rufunguzo. Nibyo, kuko urwo ni urufunguzo. Ndetse Daniyeli atubwira aho aya mahembe 10 yahagurukiye. Yahagurutse ubwami bw'Abaroma bumaze guhanguka, ndetse igihe yazamukaga hahise hazamukamo akandi gahembe gato. Rero ubwo muri rusange yose hamwe yari amahembe 11. Ibyo turaza kubigeraho. Ihembe kandi nanone mu buhanuzi bw'ibyanditswe byera rishushanya ubutegetsi bwa politike, cyangwa se umwami uhagarariye ububasha bwa politike, kuko Bibiliya itubwira neza iki ihembe ari cyo. Ku murongo wa 4 haranditse ngo, uwo mugore yari yambaye umwenda w'umuhengeri n'uw'umuhemba. Yari arimbishijwe n'izahabu n'amabuye y'igiciro cyinshi n'imaragarita. Mu ntoki ze yari afite igikombe cy'izahabu cyuzuye ibizira n'imyanda y'ubusambanyi bwe. None rero ino ni imvugo shusho iteye ubwoba. Hari byinshi bitagenda neza kuri uyu mugore, nyamara kandi ni umutunzi cyane. Yego, nk'uko nino shusho iri inyuma ibigaragaza, ni umugore w'umukire cyane, kandi birenze ibyo arusha amatorero yose gukungahara. Rwose niwe ukize mu bigo byose, hamwe n'indi miryango itandukanye n'ibihugu byose byo mu isi. Kandi afite igikombe cy'izahabu mu ntoki ze cyuzuyemo ibizira n'imyanda y'ubusambanyi bwe. Maritini ni itorero rimwe gusa mu isi ryigaragaza nk'umugore ufite igikombe mu ntoki ze, kandi iryo ni itorero Gatolika ry'i Roma. Ni Kiliziya Gatolika y'i Roma, uko ni ukuri. Ino ni ishusho iri Vatikani yerekana umugore uteruye igikombe cy'izahabu. Bino birivugira ubwabyo, ndetse rino torero ntiritewe isoni nuko ryayobeje abami bo mu isi bose. Ibyo ntawabishidikanyaho. Yego, rero byirata.
And upon her forehead, ku murongo wa 5 haranditse ngo mu ruhanga rwe hari handitswemo iri zina ngo mystery. amayoberane. None ijambo amayoberane ni ubwiru, mbese siko biri? nibyo mu mwijima. It's something that's hidden. Yeah. Ni ibintu bihishwe bitagaragara. Hari handitswemo ngo ni izina ry'amayoberane rivuga ngo Babuloni ikomeye. It is a Ubwo rero ni ubutegetsi buhuje politike n'iyobokamana kandi bufite imyemerere ya Babuloni muri bwo. Ndetse Babuloni iteka ryose always the yabaye ihirwanya ubwoko bw'Imana. people. Imisengere y'ibinyoma hafi ya yose ikomoka muri Babuloni. Ibyo ariko ntabwo tugiye kubyinjiramo uyu mwanya. Ariko kandi uyu mugore yitwa nyina w'abamaraya kandi nyina w'ibizira byo mu isi byose. Now, if she, None niba ubwo ari maraya and she claims that she is a mother of harlots, akanavuga yuko ari nyina w'abamaraya, mother of other bisobanuye ko ari nyina w'amatorero yose ari mu buhakanyi. Yego. and if you are Kandi niwifatanya n'uyu mugore, you automatically become a harlot uwo mwanya nawe uhita uhinduka maraya, kuko udashobora kugirana ubumwe n'Imana if you are. ugifatanya n'uyu mugore. You cannot. Yeah. Ibyo ngibyo ntabwo bishoboka. As Nufata uyu mugore nk'umuyobozi wawe, then you icyo gihe uba wemeye kuyoborwa n'ibizira. Icyo ni cyo ibyanditswe byera bitubwira, kandi birakomeye ariko niko bimeze. All right. Now we've done many None twagiye dukora ibyigisho byinshi bitandukanye why byerekana impamvu inyigisho z'iri torero ari ibizira. Ni by'ukuri. Uribuka yuko twavuze ku by'inyigisho z'inzoka, and people kandi abantu bakwiye gusubira muri ibyo byigisho kuko tutari buze kubigarukaho uyu mwanya. Rero kino ni cyo ibyanditswe byera bivuga. We've even also shown that the daughters Twanerekanye uko abo bakobwa be banywa inzoga n'uburyo nabo bafite ibi bizira byose. and have doctrines which are unbiblical, which Kandi nabo bafite inyigisho zidakomoka muri Bibiliya, ahubwo zikomoka kuri uyu nyina. Mbese iri torero ryaba rihamya yuko ari ryo nyina w'amatorero yose? Ibyo turabizi yuko ribihamya. here's another statue. Hano hari iyindi shusho y'umugore ufite igikombe mu ntoki ze, kandi iri Vatikani. They're very proud of the fact Byerekana ko bishimiye cyane kugaragazwa nk'uriya mugore ufite igikombe mu ntoki ze. Aha ni muri Vatikani naho kandi. Ino nzu nayo iri Vatikani, the kandi ni icyicaro cy'ubutegetsi bwayo. head of the, Aha niho abandi bayobozi ba leta ya Vatikani that's more the seat. bakora mu bya politike bakorera. Kandi aha niho hitwa ex cathedra, aho papa avugira. Okay, so this is actually church and state. Yego, ibi rero wabyita itorero na leta bihujwe. Urabona igice cy'itorero ndetse n'icyicaro cya leta. Yego. John's Lateran. Rero ino n'indi nyubako ikomeye iri i Roma, And if you go to the ndetse n'ibitegereza hano hepfo ku mfatiro za zino nkingi zombi, urahabona ino shusho irimo amagambo atangaje cyane asobanurwa ngo iri torero ni ryo rifite ububasha bukomeye mu isi, kandi ni ryo nyina w'ibyamwuka w'amatorero yose. in other words, she's the mother of all the churches. Mu yandi magambo ni nyina w'amatorero yose. Kandi Papa Benedict yabisobanuye neza aho yagize ati ntabwo Kiliziya ari mushiki w'ayandi matorero, ahubwo ni nyina w'ayo matorero, ndetse ngo yose ni abana ba Kiliziya Gatolika, Not sisters. ntabwo ari bashiki bayo. So it is abundantly clear. Rero bino birasobanutse neza mu gihe dushaka kumenya uvugwa muri buno buhanuzi. Now, seven-headed beasts None iri jambo ngo inyamaswa y'imitwe 7 biboneka inshuro 3 gusa mu byanditswe byera, ndetse hari ayandi masomo avuga ku by'uyu mubare 7, ariko havuga iby'inyamaswa y'imitwe 7 ho haboneka inshuro 3 gusa muri Bibiliya. and Mureke dusome ayo masomo yose. descriptions. Ibyahishwe 12 umurongo wa 3 haranditse ngo And then mu ijuru haboneka ikindi kimenyetso, nuko mbona ikindi kiyoka kinini gitukura. Mbese inyamaswa ihetse wa mugore yo yasaga ite? Ni umuhemba umutuku. Uyu murongo urakomeza ngo having 7 heads and 10 horns. ifite imitwe 7 n'amahembe 10, no ku mitwe y'icyo kiyoka gifite amakamba 10. None aya makamba 10 ari ku mitwe, ntabwo ari ku mahembe. Yes. Yego. So we need to know who this red dragon is. Rero dukeneye kumenya uwo kino kiyoka kinini gitukura ari we. Ibyahishwe 12 hatubwira yuko kino kiyoka kinini gitukura ari Satani, kuko cyamanuye 1/3 cy'inyenyeri zo mu ijuru, bivuze ko yamanuye 1/3 cy'abamarayika bo mu ijuru. Bibiliya itubwira yuko habaye intambara mu ijuru maze Satani agatsindwa, nuko ubundi busobanuro bwinshi butandukanye bugakurikiraho. Ibyo ariko turaza no kongera kubireba. Undi murongo wa 2 uvuga kuri ibyo ngibyo uri mu byahishwe 13 umurongo wa 1. Haranditse ngo ngihagarara ku musenyi wo ku nyanja,
ndabona mbona inyamaswa izamuka iva mu nyanja ifite imitwe 7 n'amahembe 10. Rero ino nyamaswa ifitanye isano na kino kiyoka kinini kuko byombi bifite imitwe 7 n'amahembe 10, kandi hari imvugo ivuga ngo niba igenda nk'imbata, ikoga nk'imbata, ikavuga nk'imbata, ubwo ni imbata. Yego kuko nta rindi zina rishoboka. Oya, ubwo ni imbata. Uyu murongo urakomeza ngo kandi ku mahembe yacyo hariho amakamba 10 no ku mitwe yacyo hariho amazina yo gutuka Imana. None icyo tubona hano ni iki? Amakamba yavuye ku mitwe mu byahishwe 12 umurongo wa 3, nuko ajya ku mahembe mu byahishwe 13 ku murongo wa 1. Ibyo turaza kubigiraho, ariko biragaragaza yuko hari igikorwa gikomeza cyabaye, kuko amakamba yavuye hamwe ajya ahandi. None isomo rya 3 ni ryo mu byahishwe 17 umurongo wa 3, aho twasomaga havuga hati nuko njyana mu butayu ndi mu mwuka, mbona umugore wicaye ku nyamaswa itukura nk'uko na cya kiyoka kinini gitukura. Umurongo ugakomeza ngo yuzuye amazina yo gutuka Imana ifite imitwe 7 n'amahembe 10. None nanone hano turahabona amazina yo gutuka Imana mu byahishwe 17 umurongo wa 3, tukongera kandi kuyabona mu byahishwe 13 ku murongo wa 1. Rero ibi ngibi ni bimwe. Muri Zaburi ya 74 umurongo wa 14 haranditse ngo ni wowe wamenaguye imitwe yari w'Iyatani. Ntabwo havuga umubare w'iyo mitwe, ariko iri mu bwinshi. Reka rero tuvuge yuko ahari ari imitwe 7. Uwo murongo wose uravuga ngo ni wowe wamenaguye imitwe yari w'Iyatani, warayitanze ibi byo kurya by'ibyo mu butayu. Mu yandi magambo Imana iravuga yuko igiye kurimbura imikorere y'ino nyamaswa, kandi rwose igiye kurimburwa, ariko irayihanganiye mu gihe runaka. Reka rero tugire andi makuru tureba kugira ngo turusheho gusobanukirwa imikorere y'ino nyamaswa. Reka duhere kuri cya kiyoka cyo mu byahishwe 12 umurongo wa 3. Haranditse ngo nuko ikindi kimenyetso kiboneka mu ijuru, mbona ikiyoka kinini gitukura gifite imitwe 7 n'amahembe 10, kandi gifite n'amakamba 7 ku mitwe yacyo. Rero buri umwe muri iyi mitwe ufite ikamba, kandi dukeneye kumenya iyi mitwe yariyo, tukamenya n'aya mahembe yariyo, tukamenya n'impamvu aya makamba ari ku mitwe. Ntabwo ntekereza yuko tugiye gusoma igice cyose cy'ibyahishwe 12. Oya, ibyo twarabikoze. Ahubwo uyu mwanya turaza kwibanda mu byahishwe 17, ariko hari ibyo tugomba kwibandaho muri kino gice nacyo. Rero kino kiyoka kinini cy'imitwe 7 kigaragaza ubwami bwa Roma. Ni ukubera iki tuvuze gutyo? Ni uko ubwo bwami bwagerageje kwica Yesu, ubwo bwashyiragaho itegeko ryo kwica abana bose bafite imyaka 2 n'abari munsi yayo. Herode yari umwami wa Roma, niba twabivuga dutyo, kandi niwe washyizeho iryo tegeko. Buno bwami kandi bwabambye Yesu Kristo, ndetse bunarenganya itorero rye mu gihe cya Pontiyo Pilato. Rero byakozwe ku ngoma y'Abaroma. Kino kiyoka kinini kandi gishushanya Satani, ari we wagize Roma icyicaro cye, kandi akayikoresha nk'ububasha bw'icyuma bwo kurimbura abamurwanya bose. Rero buno ni ubwami bw'Abaroma, kandi amakamba ari ku mitwe ya kino kiyoka kinini. Ubwo mu buryo bwumvikana, mu gihe cy'ubutegetsi bw'ino Roma, amahembe yari atarazamuka, kuko imitwe niyo yari icyambaye amakamba nk'igishushanyo cy'uko ariyo yategeka. Mu gitabo cya Daniel tubona yuko amahembe yazamutse nyuma. Yego. Rero Roma yarategekaga, kandi nibwo bwari ubwami buyobora isi yose. Yego. Ndetse bwari igikoresho cya Satani, bwari ubupagani bugaragara neza, kandi yari Roma ya gipagani mu buryo bweruye. Ndetse Satani yayikoresheje cyane mu kurwanya ubukristo bw'ukuri hamwe no kurwanya Yesu Kristo bwe. Rero buno buvugwa hano ni ubutegetsi bwa Roma ya gipagani. Noneho nitureba ku by'inyamaswa ifite imitwe 7, tuyisanga mu byahishwe 13 umurongo wa 1, ahavuga iby'inyamaswa yavuye mu nyanja. Ku murongo wa 1 haranditse ngo nuko ngihagarara ku musenyi wo ku nyanja, mbona inyamaswa izamuka iva mu nyanja. Mu yandi magambo ni ubutegetsi bwakomotse hari hatuwe n'abantu benshi n'amahanga n'indimi byinshi. Uwo murongo urakomeza ngo having 7 heads and 10 horns, ifite imitwe 7 n'amahembe 10. Rero kino ni ikirango gisa neza n'ikiyoka kinini tubonye mu byahishwe 12. Harakomeza ngo and upon his horns the 10 crowns. Kandi ku mahembe yayo hariho amakamba 10. Rero amakamba yavuye ku mitwe yimukira ku mahembe. Harakomeza ngo no ku mitwe yayo hariho amazina yo gutuka Imana. Bino biratangaje cyane. According to Daniel chapter 7, dukurikije Daniel igice cya 7, inyamaswa ya mbere yabonetse ni Babuloni.
Babuloni kandi yahanguwe n'Abamedi n'Abaperesi. Ikirango cyakoreshejwe kuri Babuloni ni intare. Abamedi n'Abaperesi rero bahanguye Babuloni, kandi ubwo bwami bw'Abamedi n'Abaperesi bwagaragajwe nk'idubu. Abamedi n'Abaperesi nabo bahanguwe n'Abagiriki. Ikirango cyakoreshejwe ku Bagiriki ni inyamaswa y'ingwe ifite imitwe ine. Noneho hakurikiraho inyamaswa iteye ubwoba yazamutswemo n'amahembe 10, kandi tubwirwa mu gitabo cya Daniyeli yuko ayo mahembe 10 ari bo bami 10 bari kuzakomoka muri ubwo bwami. Ariko hari kuboneka batatu bari kurwanya izamuka ry'agahembe gato. Yego, kamwe kamera. Rero dukurikije Bibiliya, amahembe 3 cyangwa se abami 3 bagombaga kurandurwa, noneho agahembe gato kagakura cyane, kagakomera kuruta yandi mahembe yose, ndetse kagahinduka umugenga n'umutegeka w'abandi bami bose. Kandi kagatuka Imana. Yego, ni ubwami butuka Imana rwose. Rero buno bwami ni ingoma y'ubupapa bw'i Roma. Ububasha rero bwavuye kuri Roma ya gipagani bwimukira kuri Roma ya gikristo. Mbere yari Roma ya gipagani, nyuma haza Roma y'ubupapa. Yego, bityo rero habayeho no kwimuka k'ububasha bwategekaga. Nibyo. Ubwo rero amakamba yari asanzwe ari ku mitwe, bishushanya ko imitwe ariyo yayoboraga. Ayo makamba yari yimuwe ashyirwa ku mahembe. Bityo rero Roma yasigaye itegeka ubutegetsi bwose, kandi ubu turavuga Roma y'ubupapa. Kandi wibuke yuko yagombaga kurimbura amahembe 3. None Maritini, nugerageza gukora imibare, niba yari amahembe 10 atatu akarandurwa, ubwo hasigaye angahe? 7. Yego, hasigaye 7. Ubwo rero yari amahembe 7. Ariko muri aya 7 hazamutsemo irindi hembe rito rirakura cyane riyarusha ububasha yose. Yego. None ubwo yasigaye ari amahembe angahe? 8. Yego, ni 8. None ubwo iryo hembe rito ni irya kangahe? 8. Yego, ni irya 8. Ubwo rero umubare w'iryo hembe tuwuzirikane cyane kuko ni 8. Siko bimeze? Nibyo. Mu Byahishuwe 13:2 harakomeza ngo, iyo nyamaswa nabonye yasaga n'ingwe, and his feet were as the feet of a bear, amajanja yayo yasaga n'ay'idubu, n'akanwa kayo kasaga n'ak'intare. and the dragon gave him his Cya power. kiyoka kiha imbaraga zacyo n'intebe yacyo y'ubwami n'ubutware bukomeye. Now the dragon None kino kiyoka ni kimwe cyavuzwe mu Byahishuwe 12. Bwa mbere gishushanya Satani, ariko nanone gishushanya Roma ya gipagani. did pagan Rome his Mbese Roma ya gipagani dukurikije amateka yaba yarahaye ubutware bwayo bukomeye ndetse n'icyicaro cyayo ibiha ubupapa? Yego. Yego. 100%. It's 100% byarabaye papa habwa ubutware. so according to the decrees Ubwo rero ukurikije amategeko yashyizweho n'umwami w'abami wa Roma, uhereye kuri Justinian kugeza kuri Constantine, this power that Rome yielded ubutegetsi n'ububasha bwose Roma pagani yari ifite mu bya politike was handed over yabyeguriye ubupapa. Nuko ubupapa butangira gutegeka nk'ubwami bukuru bugenga byose, ndetse ibyo bubikora once the opposition of 3 of these European bumaze kurimbura amahame 3 mu Burayi. Yego. Barimbuye ubwami bw'Abaheruri n'Abaostrogoti n'Abavandari, babakuyeho bose. Abo barimbuye bwa nyuma n'Abaostrogoti muri 538, nuko papa agirwa umuyobozi mukuru w'isi, maze Roma y'ubupapa imara imyaka 1260 yose itegeka uburayi bwose, kandi ubupapa bwategekeshaga agahato gakomeye cyane. yes. Yego. Amakamba yari asigaye ari ku mahembe, bivuze yuko papa ari we wagenzuraga abami b'uburayi bose. Cyane cyane agahembe ka 8 ubwo. Yego, kandi yayoboraga nk'umwami wa 8. Umubare w'ubupapa aho ngaho rero ni 8. Bari abami 10, 3 bararandurwa, noneho ubupapa burakora busumba ubundi bwami bwose, buhinduka ubwami bwa 8 muri ubwo ngubwo. And there's also that Kandi ibi nanone byerekana aho isi yari igeze mu mateka y'igihe igomba kumara. Yego, biratwereka aho duhagaze muri kino gihe, kandi n'ibintu byabayeho mu buryo bukomeza. Biratangaje cyane Maritini, ku bundi bwami bwose bwahanguwe ku bw'imbaraga za gisirikare. Mu yandi magambo, bwagendaga butsindwa mu ntambara. Babylon was conquered by the Medo-Persians. Babuloni yaneshejwe n'Abamedi n'Abaperesi, Abamedi n'Abaperesi nabo baneshwa n'Abagiriki, The Greeks were conquered by the Romans. Abagiriki nabo baneshwa n'Abaroma. Ariko nyuma y'icyo gihe nta kundi kuneshwa biturutse ku mbaraga za gisirikare kwabayeho. Nta yindi ntambara yabayeho, ahubwo noneho ububasha n'ubutegetsi
byarahererekanyijwe uko niko n'amateka bitwereka. So once Rome has been established, ubwo rero Roma imaze gushingwa yahise itangira kuyobora isi kandi igenda iyobora mu buryo bugiye butandukanye. Ni uguhinduranya ubutware gusa. yes. Yego, rero dufite ubusobanuro butandukanye kuri ibyo kandi tuzi yuko igihe cyagiye gikurikirana Because the 10 horns hadn't been kuko ya mahembe 10 atahise azamuka uwo mwanya Roma pagani ikimara gufata ubutegetsi, ahubwo haciyemo igihe amahembe cyangwa ubwo bwami 10 burakura, noneho kandi buhabwa amakamba, bivuze yuko aribwo bwatangiye kuyobora muri Roma pagani. Ariko ubu papa bwahise buza nyuma butegeka ubundi bwami bwose. Ikindi kintu gitangaje kuri ibi Martini ni uko nujya mu gitabo cya Danieli utangirana na Babuloni, noneho ukajya ku Bamedi n'Abaperesi, ukajya ku Bagiriki, ukagera no kuri Roma, noneho ukagera no kuri Roma y'ubupapa. Ariko hano kuri uyu murongo wa kabiri Ibyahishuriwe 13 turabona ibisa n'ikinyuranyo, kuko hatangirana n'ingwe ari ishushanya Abagiriki, hagakurikiraho idubu ari ryo rishushanya Abamedi n'Abaperesi, nuko hagakurikiraho intare ari ishushanya Babuloni. Rero hano birasa naho ibintu bitangiriye inyuma. Yes. Yego, ibyo nibyo byabaye rwose. Rero hano muri kino gice turahasoma amateka tuyahereye inyuma. Bivuze ko byose byari byaramaze kubaho, noneho turi kureba ibintu nk'ibyarangiye. Byose byari byaramaze gusohora. Biraduhamiriza neza rero ko aha tutareba ku gihe kimwe gusa, ahubwo turahabona ibikorwa byabayeho mu ruhererekane rw'ibihe bitandukanye. Ni ngombwa cyane yuko dusobanukirwa ibyo ngibyo. Mu Byahishuriwe 13 ku murongo wa 3 arakomeza ngo, nuko mbona umwe mu mitwe yayo usa n'ukomeretse uruguma rwica. Mu yandi magambo, igice kimwe mu bigize ubu butegetsi cyatakaje imbaraga zacyo. Kandi biratangaje cyane ko handitse ngo usa n'ukomeretse uruguma rwica. Mbese no kubera iki hatanditse ngo mbona umwe mu mitwe yayo ukomeretse uruguma rwica? Nuko itapfuye mu by'ukuri. Yego, kuko inyamaswa itari ipfuye ahubwo yakomeje kubaho. Byagaragaye nk'aho ikomeretse uruguma rwica. Byagaragaye nk'aho ari uruguma rwica, ariko mu by'ukuri ntabwo ariko byari biri. Noneho habaye ikindi gikorwa gitangaje, kuko urwo ruguma rwica rwaje gukira, maze noneho abari mu isi bose bakurikira iyo nyamaswa bayitangarira. So there is a seeming death. Rero hari ikigaragara nk'urupfu cyabayeho, noneho gikurikirwa n'igisa no kuzuka. Ibyo kandi nanone ni ibintu byabayeho mu gihe gikomeza. Ibyahishuwe hano biri kutwereka neza ibyagiye bibaho mu bihe bitandukanye bikomeza mu mateka atandukanye, ariko y'ubwami bumwe bwakomeje kugenda buyobora isi. Kandi icyo ni ingenzi cyane, kuko abantu benshi bafata iyo kintu cy'uburyo ubwo butware bwagiye buhererekanywa, bo bakagira ngo ni ubwami bwahindutse. Oya, ntabwo ushobora gukora gutyo. Ikindi cy'ingenzi Martini ni uko nta wundi butegetsi ushobora gushyira muri uyu mwanya. Oya, ntabwo ugomba kuvuga uti ni gute Ubushinwa busohoza buno buhanuzi. Ibyo ntabwo ushobora kubikora. Ntushobora kuvuga kandi uti ni gute Turukiya isohoza buno buhanuzi. Ntukwiye no kuvuga uti ni gute Palestine isohoza buno buhanuzi. Oya, kuko hano turi kureba ibyabaga mu butegetsi bwa Roma gusa, kandi niko ibyanditswe byera bitwemerera. Rero umwe mu mitwe y'iyi nyamaswa wakomeretse igisa n'uruguma rwica. Ni ryari ubupapa bwakomeretse uru ruguma rwica? Ni mu 798. Nibyo rwose. Kuko ububasha n'ubutegetsi bwabwo mu bya politike bwarabwambuwe, ariko Kiliziya yo nubwo yasaga n'iyatakaje ububasha bwayo mu isi, yari isigaye igifite ububasha bwayo bwose. Ibyo nabyo turaza kubireba mu kanya. Kandi urwo ruguma nyine rwagombaga kongera gukira. Bivuze ko ubutegetsi bwayo bwose nk'uko yari bufite kera igomba kongera kubusubirana. Ubwo rero rino hembe rito rizongera gutegekesha isi yose agahato gakomeye cyane. Kandi umuntu wese uzaba wumvira ubwo butegetsi azaba ari kuramya ikiyoka, kuko nicyo cyahaye imbaraga zacyo iyo nyamaswa. Nicyo kizatuma bose baramya iyo nyamaswa bakavuga bati, ninde uhwanye n'iyi nyamaswa kandi ninde ubasha kuyirwanya? None ni iki kindi dushobora kwigira muri aya magambo? Icyo dushobora kubonamo hano Martini ni uko igihe cyose wumvira amategeko y'ino nyamaswa niyo uzaba wiyeguriye, aho kwiyegurira kuyoborwa n'Imana cyane. Ikindi kibazo ni iki ngo ninde ubasha kurwanya iyi nyamaswa? Bino birerekana yuko ifite ububasha bukomeye cyane. Niba kandi ubwo ngubwo iki ngiki aricyo ari ikibazo, ni n'igihamya cy'uko nta muntu n'umwe washobora kuyirwanya. Nta n'umwe, kuko afite ububasha bwuzuye. None bino biratangaje cyane, kubera ko buno butegetsi butagira igisirikare kigaragara cy'intwaro zikomeye, uretse gusa abarinzi bakeya b'Abasuwisi ubu papa bufite, kandi abo ngabo ntibakwigarurira igihugu na kimwe. Yego. So where does it get its power from? None ni hehe buno ubwami bukuru ububasha bwabwo kandi butegeka isi yose bute? Ntabwo ari byo gushidikanywaho na gato ko buno ubutegetsi bufite ububasha bukomeye mu isi. Nibyo rwose. Kuko ubuhangaye wese ararimburwa. Nibyo rwose. Nta muntu n'umwe washobora kuyirwanya. Hari ikindi kintu kandi twigiyemo aha ngaha.
ni uko mu gukomeza kw'igihe bagiye bagera ku bisubizo byinshi kandi bakongera imbaraga zabo. If you take Daniel, for example, nureba Daniyeli nk'urugero, muri Daniyeli igice cya 2 igishushanyo gihari kigaragazwa mu byuma n'amabuye atandukanye. Yego. Uva ku izahabu ukajya ku ifeza ukajya ku muringa ukagera ku byuma. None agaciro kagenda kagabanuka ariko gukomera kwiyongera. Kuko izahabu ihenda kuruta ifeza, ifeza igahenda kuruta umuringa, umuringa ugahenda kuruta icyuma, ariko gukomera ko kugenda kwiyongera uturutse hasi. Biratangaje ko no mu bubasha bwa gisirikare ariko n'ubwami bwagiye bukurikirana. None ino nyamaswa ifite ibirango by'ingwe, kandi bino twagiye tubirebaho inshuro nyinshi mu byigisho byabanje. Ingwe kandi ihagarariye Abagiriki. Ukurikije icyo Daniyeli yavuze, niko ubwe yabisobanuye, ntabwo ari byo gushidikanywaho, ahubwo niko kuri. Rero imitekerereze y'uno bwami ni imitekerereze y'Abagiriki. Twagiye tureba ku by'amategeko karemano hamwe n'ibindi bintu byinshi cyane by'ubupapa ko bishingiye ku bucurabwenge bw'Abagiriki, ndetse nunareba no ku nkomoko y'umuntu. Yego. Bikomoka kuri Aristote. Idubu n'Abamedi n'Abaperesi, bivuze ko imiyoborere y'uno butegetsi ari iya Mitreya, ari bo Abamedi n'Abaperesi. Kandi akanwa n'ak'intare, uko niko ivuga. Ifite inyigisho z'i Babuloni. Ni agakiza gashingiye ku mirimo, gashingiye no ku bigirwamana bya nyina n'umwana we. Ino nyamaswa mu yandi magambo iragaragaza kuva mu bwami bwa Roma ya gipagani ujya muri Roma Kristo, aho ubutegetsi buva ku mitwe bukajya ku mahembe. Yego. Reka dukomeze. Hano hari amagambo atangaje yavuye mu gitabo cyitwa ngo ibyakomotse mu burasirazuba bwo hagati, cyanditswe na Louis F. Were. Yaragize ati, ariko uyu munsi uko bigaragara neza, abigisha benshi b'Abaprotestanti ubu bari kwigisha yuko Imana yahumekeye ugusobanurwa k'ubuhanuzi nk'uko byagaragajwe n'abagorozi b'Abaprotestanti ba kera mu ishyaka ryinshi. Bikaba ari nabyo byari umusingi w'umuvumbo ukomeye wa giprotestanti, ariko baribeshya. Bityo kandi ugusobanura nabi ibyanditswe byera ko abagorozi b'Abaprotestanti niko kwabaye ishingiro ry'ubugorozi buvugwa ko bwakomotse ku Mana. Mu yandi magambo baravuga yuko ubugorozi bwa giprotestanti bwarangiye kandi ko ntacyo bukimaze. Ukurikije icyo ababigisha b'Abaprotestanti benshi bavuga, kuko ubu Abaprotestanti boranicara mu nama z'impuzamadini bakibwira yuko ubu butegetsi bwavuzwe mu gitabo cyose cy'ibyahishuwe ari ubutegetsi bwa Gikristo, mu gihe mu by'ukuri ari ubutegetsi bwa gipagani bwiyambitse ishusho ya Gikristo. Kandi abagorozi b'Abaprotestanti bavuze neza yuko ino nyamaswa yo mu byahishuwe 13 ari ubupapa. Bavuga ko ka gahembe gato ko muri Daniyeli nako kerekana ubupapa, ndetse batanga ubusobanuro bwumvikana neza bw'impamvu zatumye bavuga ibyo. Uyu munsi ibyo ntabwo bikizerwa. Ubu barizera Antikristo wabayeho kera cyangwa uzaza mu gihe kizaza. Benshi ariko batwaye na futurism, Antikristo uzaza mu gihe kizaza. Bati aracyategerejwe imbere. Ariko niba amayoberane ye rero atangiye gukora mu gihe cya Pawulo, ni gute yaba agitegerejwe mu gihe kizaza? Ni ikinyoma gikomeye cyane. Noneho rero abaza kino kibazo: ni gute iyi mpinduka yaje? Ibi byose byabayeho bite? Ni mu buhe buryo ino ya giprotestanti yahinduyemo inyigisho zayo? Ninde wabikoze? Igisubizo kirasobanutse neza kandi ntigishidikanywaho: ni Abajesuite. Abajesuite. Aba nibo bakoze ibi byose, ni Abajesuite. Rero muri bino bikorwa byose tugomba gusangamo Abajesuite. Tukababona basenya buri hame ryose rya giprotestanti, banatesha agaciro inyigisho z'ibyanditswe byera, batesha agaciro gutsindishirizwa n'ubuntu kubwo kwizera, banatesha agaciro buri ngingo yose ijyanye n'impongano. Mbese ninde ubiri inyuma? Ni Abajesuite. Ni wo muryango w'ikibi uruta iyindi yose mu yabayeho mu mateka yose y'isi. Kandi barahiriye gukorera ubupapa. Barica, bakabeshya, bakagira nabi, bagakora n'ikindi cyose gishoboka kugira ngo bashyire mu bikorwa gahunda z'ubupapa. Mbese uyu mugore urabona ahisha iki? Ni icyo atifuza yo kureba? Reka turebe ibindi bintu bikomeza kuvugwa kuri we. Aha rero turahabona wa mugore ufite igikombe cy'izahabu. Iyi ngiyi ni Kiliziya Gatolika y'i Roma. Nta rujijo na rumwe rubiriho, kuko nayo ubwayo yigaragaza gutya.
In verse 6 it says, and I saw the woman drunken with the blood of the saints. Ku murongo wa 6 haranditse ngo mbona uwo mugore asinze amaraso y'abera n'amaraso y'abahowe Yesu, mubonye ndatangara cyane. Millions upon millions. Miliyoni zikurikirwa n'izindi miliyoni nyinshi, ibihumbi amamiliyoni menshi bagiye bicwa na Kiliziya Gatolika. Abawardensi, abaprotestant n'abandi benshi batandukanye bagiye bicwa na Kiliziya Gatolika i Roma. Uhereye no mu myaka 100 mbere y'ubugorozi bwa giprotestanti, ukareba ku bakomotse kuri Hus, abantu benshi bicwa na Kiliziya kandi yamennye amaraso menshi cyane. Children were ripped from the wombs. Abana bakuye mu nda z'ababyeyi babo, kandi nta gushidikanya yuko buno ubupapa bwakomeje ibyo Kolosiya mu Roma yari yarasize itarangije, kandi bo bikorana ubugome bwinshi cyane. Bari bafite ibyumba byo gutoteza by'iyica rubozo ritavugwa. Iri ngiri rero mu bigaragara ni itorero ryasinze amaraso y'abera n'amaraso y'abahowe Yesu. And when I saw her, I wondered with uwo murongo urakomeza ngo mubonye ndatangara cyane. Ni gute ibi ngibi bishobora kubaho? Bishoboka bite? Because the way she kuko ukuntu yigaragaza ameze nk'umugore mwiza cyane. Yego. And the angel said unto me, wherefore didst thou marvel? Ku murongo wa 7 haranditse ngo marayika arambaza ati ni iki kigutangaje? Ndagusobanurira iyoberane ry'uriya mugore n'iry'inyamaswa imuhetse. So there's a mystery. Ubwo rero hari amayoberane. Uwo murongo urakomeza ngo n'iry'inyamaswa imuhetse ifite imitwe 7 n'amahembe 10. Ku murongo wa 8 haranditse ngo iyo nyamaswa wabonye yahozeho, pointing back in time. Ubwo amusubije mu bihe bya kera, twavuga ngo mu Byahishuriwe 13. And if you want to go beyond that, wasubira inyuma cyane tukagera mu Byahishuriwe 12. So this beast was. Rero ino nyamaswa yahozeho ariko ntikiriho. So at this rero muri kino gihe buno buhanuzi bwagombaga gusohora, abamarayika b'Imana bitegura gusuka ibyago 7. Ubu turi kuvuga ibintu mu buryo bw'amateka. Ino nyamaswa yari mu gihe cy'uko itariho. Uwo murongo urakomeza ngo and shall ascend out of the bottomless pit, kandi zazamuka ivuye ikuzimu ijye kurimbuka. And they that dwell on the earth shall wonder. Abari mu isi bose bazayitangarira, abo amazina yabo atanditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama watambwe uhereye ku kuremwa kw'isi, ubwo bazaba babonye iyo nyamaswa yahozeho ikaba itakiriho ariko ikazongera kubaho. Bino birasa nk'aho ari ihurizo, sibyo? Nibyo. Ni ihurizo ryiza cyane. Reka dusobanure bino. This beast once was. Ino nyamaswa ngo yahozeho, ubwo yigeze kugira ububasha bwa politiki. Igitangaje nuko ino nyamaswa mu Byahishuriwe 17 yo nta makamba ifite. Ikiyoka cyo mu Byahishuriwe 12 amakamba iri ku mitwe. Inyamaswa mu Byahishuriwe 13 nayo amakamba iri ku mahembe. Ariko yo mu Byahishuriwe 17 nta kamba na rimwe ifite, kubera yuko atari ikirimo gutegeka. Oh, let's put that differently, Martin. Cyangwa reka tubivuga gutya Martin, irigaragaza nk'aho atari iri gutegeka. Nabyo ni kimwe mu byerekana ubwiru. Ariko nanone ni ubwami bumwe buri gutegeka, kuko n'umugore uri kuyobora inyamaswa. None ninde uri ku buyobozi igihe umuntu ahetswe n'inyamaswa? N'uyicayeho. Yego, n'uhetswe nayo. Ubwo rero uyu mugore niwe wari uri gutegeka mu cyimbo cy'iyi nyamaswa. None ino nyamaswa ngo ifite imitwe ingahe? 7. Ni imitwe 7. Mbese n'uriya mugore nawe yafite umutwe? Yego, ubwo ni 8. Ubwo nufata umutwe w'uriya mugore ukawuteranya ku mitwe y'iriya nyamaswa, urahita ugira imitwe ingahe? 8. Mbese rya hembe rito twabonye ko ari umwami wa kangahe? 8. Yego, 8. Kubera ko bari abami 10, 3 bararandurwa, ubwo hasigara 7. None ihembe rito rirazamuka ritegeka yandi yose kandi rihinduka umwami wa 8. Hano rero naho umutwe w'uyu mugore ni umutwe wa 8. Mbese ubwo bino birasa n'iby'agahembe gato? Yego. Okay, bino ni ibintu bitangaje cyane. Kandi abantu bagiye bagorwa no gusobanukirwa buno buhanuzi mu gihe kitari gitoya gishize. Ubusobanuro bwinshi bwagiye butangwa kuri iyi mitwe yariyo, bamwe bagatangirira kuri Egiputa, abandi bagatangirira ku Bashuri, hakavuka ikibazo cyo kwibaza ngo ni ubuhe bwami buri bujyemo, ni ubuhe butari bujyemo, nuko bikagenda bigorana cyane. So let's stick to what the scripture said. Rero reka twibande gusa ku cy'ibyanditswe byera bivuga. Yeah, make it. Yego, tubirebe neza. You know, Martin. None Martin, urabizi nkunda gusoma. And sometimes you read a lot of things that. Kandi rimwe na rimwe hari ubwo umuntu asoma ibintu yumva bitumvikana, ubundi umuntu agasoma ibintu yumva byumvikana ariko bigoye kubisobanukirwa, nk'igihe by'umwihariko usoma ibyanditswe n'abanyabwenge ugashaka kumenya neza ibyo yashakaga kuvuga n'ibyo yageragezaga gusobanura. Yego, nibyo.
hari ubwo ugeraho ukibwira uti iba hari nta muntu n'umwe uzabasha kubyumva no kubisobanukirwa neza. Ubundi nanone ugasoma ibintu wumva bigaragara neza kandi bisobanutse neza, bityo ukibwira uti nta nubwo ari ngombwa kujya kunywera ku masoko y'abize teolojiya, ahubwo ukanywera ku isoko y'ukuri kugira ngo ubashe kubona ko ari cyo wakuramo. Hari ubwo ariko nanone umuntu yishyiriraho ibitekerezo byiwe. Hari ibitabo bimwe na bimwe nahoze nsoma mu minsi ishize, kandi ni ibitabo byoroshye cyane kubyumva, nabonye kandi bitanga umucyo. Nasomye kino gitabo cya Steve Warburg, The Bloody Woman and the Seven-Headed Beast, cyitwa ngo umugore umena amaraso hamwe n'inyamaswa y'imitwe 7. Ni igitabo gitoya ariko cyanditse mu buryo busobanutse neza. Icyo yasobanuragamo hano ni iki ngiki ngo mbese igihe tuvuga ku mitwe 7 ni ukubera iki tutibanda gusa ku busobanuro bwatanzwe n'igitabo cya Daniyeli n'ibyahishuwe, ni ukubera iki twashyiramo ubundi bwami butavuzwemo aho ngaho. Kandi ibyo yavuze numvise byumvikana. Naribwiye nti rwose icyo gitekerezo ni cyiza, reka buri wese abitekereza atyo. Ariko kandi hari n'uwampaye kino gitabo kindi, nacyo ni igitabo kitari kinini cyane, cyitwa ngo kugira ngo mwizere, cyanditswe na Regan Brett Kafuk. None nsoma kino gitabo nifuzaga gusa kumenya icyo uyu mwanditsi yanditse, kubera ko nsanzwe muzi amaso ku maso. Hari byinshi nzi kuri uyu mugabo, ariko nyine hari n'ibindi ntazi kuri we. Ariko naravuze nti reka nsome kino gitabo cye, kandi naratangaye cyane kuko hari ibintu byinshi by'ingenzi nabonyemo. Rero nararikira n'abandi kuzasoma bino bitabo niba bibona, kugira ngo bigire amakuru biguha, kuko bitanga ishusho yumvikana neza kandi y'inshamake y'ibintu bigoye gusobanukirwa. And not deviating from anything. Ariko ntibinatandukira, ahubwo bigerageza guha amakuru yoroshye kuyumva. Yego. Hano hari n'ikindi gitabo nasomye mu myaka myinshi ishize, ndetse nabonye nacyo gitangaje cyane. Cyitwa ngo umwami w'ikasikasi i Yerusalemu, cyanditswe na Louis F. Ware. Abantu bamwe bahisemo kwirengagiza uyu mugabo kubera ko batekereza ko ari umuntu umwe runaka cyangwa se uwundi. Ariko nkimara kwisomera ibyo yanditse, numvise nabyo byumvikana neza. Ibi ndabivugira gusa kugira ngo abantu bazarushaho gusobanukirwa. Ni ukubabwira ko hano harimo ubusobanuro bwarushaho kuborohereza kumva zino ngingo. Kandi ibyo bavuzemo hano ni iby'ukuri. Rero reka turebe ku by'iyi nyamaswa, noneho turebe n'ibirango byayo. Mu gice 17:7 haranditse ngo ni iki kigutangaje? Ndakubwira ibanga ry'uwo mugore n'iry'inyamaswa imuhetse ifite imitwe 7 n'amahembe 10. Iyo nyamaswa wabonye yahozeho, ubwo aramusubiza mu gihe yari ifite ububasha, ariko ntikiriho. Aha turavuga ku gihe kibarwa ibi bintu byabereyemo. Mbese icyo gihe ni ikihe? Ino nyamaswa yagezaho ububasha bwayo busa naho butagaragara. Yego rwose, ubwo ni nyuma y'uko bigaragaye nk'aho ikomeretse uruguma rwica. Ubwo rero hagomba kuba ari nyuma y'umwaka w'798. Ubwo rero turiho mu gihe cyo kuva mu mwaka w'798 kugeza aho duhagaze ubu ngubu. Ubwo rero turi mu gihe inyamaswa iri gukoresha imiryango y'ubwiru. Uwo murongo urakomeza ngo kandi izazamuka ivuye ikuzimu. None tugomba kwibaza ngo mbese n'ubuhe bucurabwenge nanone bwaturutse muri kino cyobo cy'ikuzimu? Turaza kubibona. Uwo murongo urakomeza ngo kandi irajya kurimbuka. Rero ino nyamaswa igiye kurimburwa. Mbese ni bande bayikurikira? Harakomeza ngo abari mu isi bose bazayikurikira bayitangarira. Iri jambo twabanje kuribona he? Bakurikira iyo nyamaswa bayitangarira mu Byahishuwe 13. Kandi iri jambo gutangarira no kuyikurikira bivuze ko baba bamaze kwakira imyemerere yayo no kumva ushishikariye ibyayo hamwe no kwibwira ko iri mu kuri. Rero iba yakuyobeje. Yego. Kubera ko abazayikurikira bayitangarira bose, ni ukuvuga abamaze kunywa ku nzoga yayo, amazina yabo ntabwo yanditse mu gitabo cy'ubugingo. Kandi ibyo bihita bisobanura neza uwo inyamaswa ari we. Bari mu kaga gakomeye. Ugomba rero kubirebaho witonze. Ngo bazatangara bonye iyo nyamaswa yahozeho, ikaba itakiriho, nyamara ikazongera kubaho. None ubwo ni gute yaba itakiriho kandi igiye kongera kubaho?
ni uko ubwo yahisemo gukorera ahatagaragara. Reka rero turebe kuri ibyo ngibyo. Bino biratangaje cyane. Mu Byahishuwe 17:9 haranditse ngo aha niho hakwiriye ubwenge n'ubuhanga. Daniel yavuze yuko nta n'umwe wo mu banyabyaha uzabisobanukirwa, ariko ngo abanyabwenge bo bazabimenya. Kandi abanyabwenge ni ab'amazina yabo yanditswe mu gitabo cy'ubugingo, bitandukanye n'abapfu. Yego, mbese niki kikugira umunyabwenge? Ni ubumenyi ufite? Oya. Oya rwose. Ubwenge buboneka gusa mu kwizera ibiri mu ijambo ry'Imana. Niyo mpamvu mpise nibuka igihe wasobanuraga aho kwera kwacu guturuka ni mu kwemera. Yego, kandi niwizera ijambo ry'Imana ariko ntukore ibyo rivuga, uzaba uri indyarya. Nibyo. Uyu murongo uravuga ngo aha niho hakwiriye ubwenge n'ubuhanga. Iyo mitwe 7 niyo misozi 7. None ubu n'ubusobanuro bwumvikana neza. Yego, ubwo ni mu busobanuro bw'ibigaragara. Iyo Bibiliya muri Daniel havuze hati ayo mahembe 10 ni abami 10 bazima, cyangwa se ubwami 10, ubwo nyine nibwo wari ubusobanuro nyabwo. Yego. Rero hano hari imisozi 7. Ubwo ni mu busobanuro bw'ibigaragara. Rero ino ni imisozi 7 nyayo. Mbese Roma yubatse ku misozi 7? Yego. Yego. But a mountain in scripture also stands for a kingdom. Ariko umusozi nanone muri Bibiliya ushushanya ubwami. Rero Roma yubatse nanone ku myemerere y'ubwami 7. So if we take it into the historic continuous interpretation, tubijyanye mu mateka y'uko byabaye, ubwo ni uguhererekanya ubutware. Niyo misozi 7 uwo mugore yicaraho. Ku murongo wa 10 harakomeza ngo kandi nibo bami 7. Wibuke yuko ubwami nanone bugira umwami. 5 are fallen. Harakomeza ngo 5 baraguye, umwe ariho, the other is not yet come. Undi ntaraza, ariko naza azaba akwiriye kumara igihe gito. Alright, 5 are fallen. None 5 baraguye. Tugiye kureba abo bami 5 baguye abariho. Umwe we ngo ariho. Which one is? Mbese uriho ninde? Ni wa wundi uri gukora mu buryo butagaragara, kuko nubwo asa n'uwapfuye ariko aracyariho. Ariko ngo undi ntabwo araza. Rero hari n'ugomba kuza. And when he comes, kandi naza ngo azaba akwiriye kumara igihe gito. Kubw'amahirwe azamara igihe gitoya cyane. Ni byiza ko tutazagumana nawe igihe kinini. And then it has this interesting verse, and the beast that was. Noneho hano hakurikira umurongo utangaje cyane. Ku murongo wa 11 haravuga ngo iyo nyamaswa yahozeho, nyamara ikaba itakiriho, ubwayo ni uwa 8, nyamara ni umwe muri ba bandi 7, kandi arajya mu kurimbuka. Now he's the 8th. None ni umwami wa 8. Igihe ba bami 3 bari bamaze guhangurwa, agahembe gato kaje ari umwami wa kangahe? 8. Yego, kari uwa 8. Kandi uno mugore wicaye ku nyamaswa y'imitwe 7, ndetse nawe ubwo afite umutwe, ubwo umutwe ni uwa kangahe? 8. Ni uwa 8. Aho ngaho birarushaho gutangaza cyane. None nidukoresha gusa inyamaswa zavuzwe muri Daniel n'Ibyahishuwe, mu yandi magambo tukigizayo ubundi busobanuro bwose, hamwe n'ibindi bitekerezo bitangwa kuri iyi mitwe, maze ntitubara Abashuri, ntitubare na Siriya cyangwa ubundi bwami bwose, ahubwo tukabara gusa bwavuzwe muri Daniel n'Ibyahishuwe. Ubushinwa, Uburusiya byihorere wibishyiramo. Yego, ibyo byose bindi tukabyigizayo, tukareba gusa ibyavuzwe muri Daniel n'Ibyahishuwe. Ubwo abami 5 baguye n'abo bakurikira ni Babuloni, Medo-Persia, n'Abamedi n'Abaperesi, n'Abagiriki, na Roma y'igipagani, na Roma y'ubupapa. Kuko yageze igihe nayo ikomere ku ruguma rwica, isa n'itakiriho. Rero aba nibo bami 5 baguye. Umwe ariho. Yego. That must be in the wounded papacy. Ubu ni ubupapa bwakomeretse uruguma rwica, kuko wibuke ko nta kamba na rimwe iyi nyamaswa yari ifite, haba ku mitwe yayo no ku mahembe yayo. Byasaga naho yakomeretse uruguma rwica, ariko yari kuzabiyobora binyuze mu mufatanyabikorwa. Iracyategeka mu buryo bw'amayoberane. Hano uyu mugore ahisha amaso, ntabwo ugomba kumureba, kubera ko arimo arakora nk'utakiriho, ndetse ibyo ari gukora byose arabikorera mu ibanga. Wajya kumutahura akakubwira ko Antikristo atakiriho, bityo rero kudakwiye kugira ikibazo na kimwe. Akabwira abantu ati hari mwe mwaribeshye, cyangwa akavuga ati Antikristo yabayeho kera, ntimukwiye guhangayikishwa nawe. Batubwo wenda azaza nyuma. Nyamara ngo azicishwa umwuka uva mu kanwa ka Yesu. None ubwo ni gute yaba yarabayeho kera? Cyangwa se bati azaza mu gihe kizaza?
kandi se niba azaza ku mperuka gusa kuki hariya havuga ngo umwe ariho? Icyo ni ikibazo gikomeye. None rero niba uyu mugore ayoboye iyi nyamaswa, ubwo n'inyamaswa iracyariho. Kandi inyamaswa ni ubutegetsi bwa politiki. Umwe ariho. Ubwo n'ubupapa bwakomeretse uruguma rwica, bukaba busa naho bwishwe n'urwo ruguma, ariko bukiri kuyobora binyuze mu mufatanyabikorwa wabwo. Uruguma rwica rwabukomeretse mu mwaka w'1798 bikozwe n'Ubufaransa. Ubufaransa kandi bwashyizeho ikigirwamana cy'abatemera Imana ndetse na leta itishingikiriza ku Mana binyuze mu mpinduramatwara y'Ubufaransa, nuko barwanya abahamya babiri b'Imana aribo Sezerano rya Kera n'Irishya. Ibi byose tubisoma mu Byahishuwe igice cya 11, kandi ntabwo tujya gutanga ubusobanuro bwose bw'icyo gice uyu mwanya kuko tudafite igihe cyo kubikora, ahubwo turi kwibanda gusa kuri uyu mugore. Ariko reka turebe kuri iri somo ryo mu Byahishuwe igice cya 11 umurongo wa 7. Haranditse ngo, kandi nibarangiza guhamya kwabo, abo ni Isezerano rya Kera n'Irishya, inyamaswa izazamuka ivuye ikuzimu irwane nabo, ibaneshe ibice. Rero ino nyamaswa itavuzwe ko ifite imitwe 7 cyangwa se ngo itangweho ubundi busobanuro bw'ibiranga. Icyo tuzi gusa ni uko ari ubutegetsi bwa politiki. Yego. Ngo izaturuka ikuzimu. Mbese uriya mugore wo mu Byahishuwe 17 we ntiyicaye ku nyamaswa yaturutse ikuzimu? Yego. Mbese n'ubuhe bucurabwenge bwavutse igihe ino nyamaswa yasaga n'itakiriho? Ndavuga muri cya gihe yari yarakomeretse uruguma rwica. Ubwo ni ukutisunga Imana. Yego, ni ibyavuye mu mpinduramatwara y'Ubufaransa, ariko kutisunga Imana, secularism. Mbese ninde wasigaye uyobora nyuma y'umwaka w'1798? Mu Byahishuwe 13 batubwira yuko hahise hazamuka inyamaswa yavuye mu gitaka, kandi iyi nyamaswa nayo iri mu bika bibiri, nk'uko Roma nayo iri mu bika bibiri. Dufite Roma mpagani tukagira na Roma Kristo. Ino nyamaswa yavuye mu gitaka nayo ifite ibika bibiri. Ifite igika cyaho ivuga nk'umwana w'intama, ikagira n'ikindi gika cyaho ivuga nk'ikiyoka. Iyi yo ntabwo yanesheje ubundi bwami, ahubwo yagiye yagura ubutware bwayo. Nibyo. Ni nka bya bindi twabonye kare ku nyamaswa yavuye mu nyanja. Yego, kandi nayo nta makamba ifite, kuko yaje mu gihe nyine ya nyamaswa yindi yasaga n'itakiriho, ariko yari iriho kuko hari umugore wari ukiyobora. Rero byanga ubyemera inyamaswa yari ikiriho nubwo nyine yasaga n'itariho. Mu Byahishuwe 13 umurongo wa 11 haranditse ngo, nuko mbona indi nyamaswa izamuka iva mu gitaka, iyo yari ifite amahembe 2 nk'ay'umwana w'intama, ivuga nk'ikiyoka. None tuzi uko ikiyoka kivuga, ni uko cyo kirenganya kandi gishyiraho amategeko y'agahato, amategeko arwanya Imana, yo kurwanya ubwoko bw'Imana kandi kikabica. Rero ino nyamaswa isa n'umwana w'intama izavuga nk'ikiyoka, izavuga nk'uko Roma yavuze kera. Yego. Ku murongo wa 12 haranditse ngo, yitegekesha ububasha bwose bwa ya nyamaswa ya mbere mu maso yayo. None ubwo wamufatanyabikorwa ninde? Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Yego, ni inyamaswa. Because he's doing exactly kuko zikora ibyo zitegekwa n'inyamaswa imeze nk'iyakomeretse. Yego, ariko Martini, ino nyamaswa irasa n'umwana w'intama, kandi ni igihugu cya Giprotestanti. None uri kumbwira yuko uyu mugore ari gukoresha buno butegetsi nk'umufatanyabikorwa we kugira ngo ayobore mu cyimbo cye, bityo abantu ntibabe bakibona uyu maraya, ahubwo birebere gusa iyi nyamaswa yindi iri gutegeka? Icyo rwose nicyo Bibiliya yigisha. Okay. Kandi iyi nyamaswa ngo ikikora ni iki? Iyo ivuze nk'ikiyoka, ihata isi n'abayirimo bose kuramya ya nyamaswa ya mbere yakize uruguma rwayishe. Mu yandi magambo ni ukubabwira kuyumvira cyane. Mbese ibyo bikora ite? Ni ugushyiraho agahato. Ni gute ushyiraho agahato? Binyura mu mategeko ashyirwaho. Okay, ibabwira kuramya inyamaswa yakize uruguma rwayishe. Rero hano hari ugukomeza. Kugeza igihe runo ruguma ruzaba rukize byuzuye, ino nyamaswa yindi izaba igikora nk'umufatanyabikorwa uri gukora mu cyimbo cya ya nyamaswa yindi isa n'itakiriho. Nibyo rwose. Kandi uzatangira kubona iyi nyamaswa ivuga nk'ikiyoka uko twegereza ku iherezo ry'isi. Rero iyi nyamaswa yindi nayo igomba kugenda ihindura imiterere yayo, iva mu gusa n'umwana w'intama ijya mu kuvuga nk'ikiyoka. Ariko Martini, niba iri gukora gusa nk'umufatanyabikorwa, ubwo amahame y'ikiyoka yo iyafite guhera kera cyane. Cyane rwose kuva mu ntangiriro. None ubwo ni gute? Ni gute ubaho kandi ukayobora ariko mu buryo utagomba kugaragara? Ni mu bwiru mwibanga. Yego, binyura mu kwiyoberanya.
secret societies and confederacies. Reka rero turebe ku by'imiryango y'ibanga n'imigambi itegurirwa mu bwiru. Umuhanuzi w'Imana yaranditse ngo uko dusatira iherezo ry'ibihe hazakomeza kubaho ukwigaragaza kandi kurushaho kwiyongera k'ububasha bwa gipagani. Ibinyabubasha by'umwijima bizagaragaza ububasha bwabyo burimo ibimenyetso kandi bizerekana hejuru y'imijyi yo mu isi, ndetse uko kwigaragaza kwatangiye gusohora. Mbese ibi byose byatangiye ryari? Byatangiye mu mwaka w'844 ubwo ubuhakanamana no gusenga imyuka byabaga gikwira, kandi bino binyabubasha by'umwijima, mu yandi magambo abadayimoni, byatangiye kwiyerekana ubwabyo, ndetse ngo bizakomeza kwiyongera. Rero bwa nyuma na nyuma bizigarurira amatorero yose ku buryo bazibwira ko ari gukorerwamo na Mwuka Wera, nyamara ari imbaraga z'abadayimoni. Cyane rwose birakomeye ibyo bintu. Umuhanuzi w'Imana arakomeza ngo binyuze mu mashusho atandukanye umwami Yesu yeretse Yohana, ahubwo aravuga igitabo cy'ibyahishuwe, imiterere y'abanyabyaha ndetse n'ubushobozi bwo gukiranirwa bw'abo ngabo bose bavuzweho kurenganya ubwoko bw'Imana. Ahangaha aravuga Roma, yaba mu gihe cya Roma pagani ndetse no mu gihe cya Roma Kristo, no mu bupapa. Nibyo arakomeza ngo twese dukeneye ubwenge kugira ngo tubashe gutahura amayoberane y'ubugome azakomeza kwiyongera muri kino gihe gisoza amateka y'isi. Ibi dukeneye kubirebaho. Ariko ni amayoberane y'ikibi. Mbese ayo mayoberane tuyabona he? Umuhanuzi w'Imana arakomeza ngo ino shusho iteye ubwoba yagaragajwe n'umuhishuzi Yohana kugira ngo yerekane neza uko ubutegetsi bwo mu isi buziyegurira byuzuye umwanzi Satani. Ibyo bigomba kwereka neza abo ngabo bose bakiriye ukuri uko ari bibi cyane kwifatanya n'imiryango ikorera mu bwiru, cyangwa se kwifatanya mu buryo bwari bwo bwose n'abo ngabo batubahiriza amategeko y'Imana. Martin, uratekereza yuko imiryango y'ibanga ifite uruhare iri gukora muri ibi ngibi? Yego, ntekereza ko ahubwo ari bo bakinnyi b'ingenzi. Yego, nibo bakinnyi b'imena. Ariko biranatangaje ko tutemerewe kwihuza mu buryo bwo ari bwo bwose n'abagomera amategeko y'Imana. Rero amategeko niyo muyobozi ukwereka uramya uwo ari we. Kandi niba wifuza kumenya uwo uri kuramya, isabato ihinduka ikintu cy'ingenzi. Mbese imiryango y'ibanga hari aho ihuriye n'ibyo Yohana yavuze mu gitabo cy'ibyahishuwe? Yego, ntekereza ko ari uko bimeze. Yego, dushingiye kuri aya magambo ntabwo ushobora kubitandukanya, nta buryo wabitandukanyamo. Hano hari amagambo ari muri manuscript ya 8 paje ya 322. Haranditse ngo Imana yagaragaje imirimo mibi cyane y'abantu bayobora ubutegetsi bw'ino si, bifatanya n'imiryango ikorera mu bwiru hamwe n'amashyirahamwe y'ibanga, bityo ntibubaha amategeko y'Imana. Ibyo bigomba gutuma abakiriye umucyo w'ukuri bitandukanya n'abo banyabibi bose. Martin, niba ufite umucyo w'ukuri, ubwo uzahamya yuko abami bo mu isi bari gukorera mu miryango y'ubwiru? Yego rwose. Kandi umaze kumenya iyi miryango y'ubwiru iyo ari yo, mbese ugomba kwitandukanya nayo? Nibyo rwose. Nibitaye ibyo uzarimbuka. Bitabaye bityo waba uri mu ishyirahamwe rigiye kurimbuka. Yego. Ngo ni bande bayibamo? Ni abo ngabo bose batubaha amategeko y'Imana. Rero ngo ugomba kwitandukanya n'abo banyabibi byuzuye. Arakomeza ngo amayobokamana y'ibinyoma yose yo mu isi azarushaho kugaragaza cyane ibikorwa byayo bibi, kubera yuko hariho impande ebyiri gusa, arizo abitondera amategeko y'Imana ndetse n'abarwanya amategeko yera y'Imana. Hari impande ebyiri gusa. None ni ukubera iki hariho urujijo rusa n'aho ari urw'imyemerere myinshi iri mu isi? Kandi ngo by'umwihariko ninde uri muri iyi miryango y'ubwiru? Ni amayobokamana yose y'ibinyoma. Yego. Rero amadini y'ibinyoma, mbese ubwo nayo ari mu miryango y'ibanga? Ibyo byose. Mbese ayoborwa n'aba-Freemasonry? Yego. Nibo kandi bayashinze bakinayashinga? Yego. Mbese bayoborwa n'aba Knights of Malta? Mbese ntibagizwe n'aba Knights of Columbus? Yego. Mbese yose imiryango y'abagatolika y'ibanga iyobora amatorero ya giprotestanti? Yego. Bakaba bibwira yuko bayoborwa n'abaprotestanti bagenzi babo, nyamara bayoborwa n'ubundi bubasha batabizi. Ibyo ni ibiriho bigaragara neza. Yego. Reka rero dusubire muri aya mateka. Mbese ino nyamaswa yavuye hehe? Yavuye ikuzimu, kandi imyemerere y'icyo gihe ni yakomotse mu mpinduramatwara y'Abafaransa. Igihe kutishingikiriza ku Mana kwatangiriye hamwe n'ibindi bintu byose birwanya amategeko y'Imana. Ubwo rero muri Daniyeli igice cya 11 umurongo wa 40 haravuga ngo nuko mu gihe cy'imperuka umwami w'ikusi azamutera. Ubwo umwami w'ikusi azamutera. Mbese wazatera ninde? Azatera umwami w'ikasikazi. Mbese umwami w'ikasikazi ninde? Umwami w'ikasikazi ni uw'upapa. Yego.
none hari benshi bashaka kuburana bakavuga bati umwami w'ikasikazi ntabwo ari uw'ubupapa ahubwo ni Turukiya. Ariko Turukiya yemeye kujya munsi y'ubutegetsi bw'Abongereza, yego, ndetse ubu ni kimwe mu bihugu bigize OTAN kandi gihuye cyane n'Abanyaburayi. Ntabwo Turukiya ikiri ubwami bw'Abaotomani, ahubwo yanahindutse kimwe mu bihugu bya NATO. Kandi uyu mugabo Louis Fuel hari ibyo yanditse avuga ku cyo abizera ba mbere b'itorero ry'Abadiventiste munsi wa karindwi, abapiyoniye, bizeraga kuri ino ngingo. Bamwe bashaka gutesha uyu mugabo agaciro, ariko ntabwo wahakana icyo ibyanditswe byera byigisha ndetse n'ibyo abapiyoniye bizeraga. Niba yaravuze ikintu cyavuzwe n'umupiyoniye, uba ugomba kujya no kureba icyo uwo mupiyoniye yavuze ukareba nyine ukabigereranya. None hano yavugaga kuri James White, kandi tuzi yuko Uriah Smith yahagaze ku gitekerezo cy'uko umwami w'ikasikazi ari Turukiya. Noneho yamagana icyo gitekerezo cy'uko Turukiya ari wo mwami w'ikasikazi wavuzwe muri Daniyeli igice cya 11 umurongo wa 40 kugeza ku 45. James White yanditse aya magambo mu rwibutso n'integuza ku itariki 29 z'ukwezi kwa 11 mu mwaka w'icyamagana 877. Yaragize ati: Reka dusuzume twitonze umurongo w'ubuhanuzi inshuro enye nk'uko byanditswe mu gitabo cya Daniyeli. Bigomba kwemerwa yuko bene uko gusuzuma binakorwa ku gice cya 2, igice cya 7, icya 8 n'icya 11. Ariko hakabaho umwihariko w'uko Babuloni itaboneka mu gice cya 8 n'icya 11. Turabanza dushyira ahagaragara igishushanyo kinini kivugwa muri Daniyeli igice cya 2, aho Babuloni, Abaperesi, Abagiriki ndetse na Roma bagaragazwa nk'izahabu, ifeza, umuringa ndetse n'icyuma. Twese turemeranya yuko bino birenge by'icyuma atari Turukiya ahubwo ni Roma. Ko niko kuri. None hakomeza atya mu magambo akurikira. Uwo ni James White? Yego, ni James White wandikaga ibingibi. Yaragize ati: noneho hano haza ingingo ikunda kwishingikirizwaho cyane muri izi mpaka. Mbese igice cya 11 cy'ubuhanuzi bwa Daniyeli cyaba kivuga ku ngingo zavuzwe muri Daniyeli igice cya 2, icya 7 n'icya 8? Niba ariko biri, ubwo bwami bwa nyuma bwavuzwe muri icyo gice ni Roma. Ibintu byerekanwe muri ibyo bice byose ntabwo byahinduka mu gice kimwe gusa. Yego rwose. Arakomeza ati: niba amaguru y'icyuma n'ibirenge by'icyuma rivanze n'ibumba bivugwa mu gice cya 2 cya Daniyeli bishushanya Roma, niba kandi inyamaswa itagira uko isobanurwa yari ifite amahembe 10 hamwe n'agahembe gato kakuriyemo bivugwa mu gice cya 7 cya Daniyeli nabyo bishushanya Roma, niba kandi ka gahembe gato yakikujije cyane kavugwa mu gice cya 8 cya Daniyeli nako gashushanya Roma, ubwo umwami w'ikasikazi nawe ashushanya Roma. Arakomeza ngo ubu ni ubuhanuzi bujyaniranye bene data kandi bugeza ku gihe cyo kugaruka k'umwami wacu. None rero niba bino ari byo James White yanditse, kandi ndizera yuko byumvikana mu buryo bugaragara neza, reka ubwo twibande gusa ku cy'ibyahishuwe bitubwira, maze twe kujya mu rujijo ngo tuzanemo za Turukiya cyangwa Ubushinwa cyangwa Uburusiya cyangwa Iran cyangwa ubundi bwami bwose. Aha turi kuvuga ku butegetsi bw'Uburayi, kandi icyo ni cyo ubuhanuzi butubwira. Reka rero duhame aho ngaho. Yego rwose, hari ibintu bibiri. Icya mbere twabigaragaje. Yego, Ellen White yanditse acyaha uburyo James White yakoresheje acyaha Uriah Smith ku byerekeye icyo kintu. Ariko ntabwo yanenze ibyo yavuze. Yego, ntabwo yanenze icyo yavuze. Icya kabiri, iyo usomye igitabo cy'intambara ikomeye, nta hantu na hamwe usoma uruhare Turukiya izagira mu ndunduro y'intambara. Byose bikorwa n'ubupapa. Yego, reka rero twe kujyanwa mu rujijo n'ubu busobanuro butari bwo bukomeza kugenda bushyirwa imbere yacu. Rero mu gihe cy'imperuka, Martini umwami w'ikusi azamutera. None umwami w'ikusi cyangwa se wakoze uruhare rw'umwami w'ikusi ni Ubufaransa mu gihe cy'impinduramatwara y'Ubufaransa, kandi papa icyo gihe yarafunzwe mu mwaka w'icyamagana 798. Rero mu cyamagana 798 Berthier, generali w'Ubufaransa, yashoboye kwinjira i Roma maze ashyira iherezo ku butegetsi bw'ubupapa, ashyiraho ubutegetsi butishingikiriza ku Mana. Rero yambuye ikamba rye kandi ntiyari agifite ububasha, maze ubupapa bujya mu gihe cyo kuba butariho. Aho ariko ni mu ruhande rwa politike gusa.
This comes from the Encyclopedia Americana. Ibi byakomotse muri Encyclopedia Americana mu ngeri yo mu cya 941. Reka rero turebe abakinnyi bakoze ibi ngibi. Mbese umwe mu bakinnyi yari inde? Ni Napoleon wa mbere. Here's an article from the Grand Lodge. Hano hari inkuru yanditswe na Grand Lodge of British Columbia and Yukon. Bavugaga ku bya Napoleon n'aba Freemasonry. And they're saying the question whether Bonaparte was a Freemason or not. Hano hepfo baranditse ngo ikibazo cyo kuba Bonaparte yari umufreemasonry cyangwa atari we ntabwo cyafatiwe umwanzuro. Amakuru avuga yuko yabaye we ari Marta. Abanditsi bamwe bahamagije n'igitekerezo cy'uko yakurikizaga amabwiriza gusa nk'uko amateka ari. Ikintu cyo kudashidikanywaho nuko yahanganye n'ubutegetsi ubwo n'ubwa papa kandi abubuza byihuse kurogoya imigambi ye. And then I have this interesting note here. Noneho hano hari ibindi bitangaje. Bavuga kuri Napoleon n'impinduramatwara y'Abafaransa baravuze ngo The evidence in favor of a Masonic igihamya cy'uko Napoleon yishimiraga cyane aba Freemasonry mbere y'uko afata intebe ya cyami birigaragaza cyane mu buryo budashidikanywaho. Aha nibo babyivugira. cyane rwose nashakaga kuvuga ko bishimira kwigarurira abantu bose. Roma irakomeza ngo uku gukururwa cyane n'aba Freemasonry kwabereye mu nzu hitwa Philadelphia Lodge muri Acosias, primitive rite of Narbonne. ahaberaga imigenzo ya Narbonne, ndetse kubishimira ku nshuro ya gatatu kwabereye muri Ecole Communique, aho iyo migenzo iteye imbere yakorerwaga. Ibi byose byabayeho hagati y'umwaka w'icya 795 kugeza mu cya 798. So according to Freemasonry, none ukurikije aba Freemasonry byaba bigaragara neza yuko Napoleon yari umwe muri abo Freemasonry. Yego rwose cyane. Yego, reka dukomeze aya mateka mato yari katangaje cyane. Tukireba kuri no article ya Grand Lodge y'aba Freemasonry barakomeje ngo so August 15, 1760. Kuva tariki ya 15 Kanama icya 769 kugeza tariki ya 5 Gicurasi icya 821 barakomeza ngo ubwo nibwo Napoleon Bonaparte yavutse muri Corsica maze atorezwa mu mashuri ya gisirikare y'i Paris, nuko Napoleon agirwa generali nyuma yo kugota Toulon mu cya 793. Yayoboye ingabo mu Burayi hafi ya bwose maze mu cya 798 atera Misiri. Agarutse mu Bufaransa yagizwe umuyobozi wa mbere w'ikirenga nyuma impinduramatwara ya 18 Brumaire. So he conquered Egypt in 1798. Rero yananesheje Egiputa mu cya 798. Does he then become the king of Egypt? Mbese ubwo yahindutse umwami wa Egiputa? Yego rwose cyane. None ubwo ibyahishuwe bivuze ngo aho hantu nanone hitwa Egiputa ni mu mvugo y'umwuka, ariko Ubufaransa bwari bwaranahafashe mu buryo bugaragara. Kuba kandi ibyahishuwe byaravuze ngo ni Sodomu, bivuze ko hari gukiranirwa kwinshi cyane. Mbese Ubufaransa bwari bwuzuye gukiranirwa? Yego rwose cyane. Mbese ibyo byari bifitanye isano na Egiputa? Cyane rwose. Hano aba Freemasonry barakomeza ngo Napoleon yashinze banki y'Ubufaransa, avugurura uburyo bw'imisoro, agarura itorero, avugurura uburezi. Niba yaragaruye itorero, mbese ubwo wa mugore yari akiriho? Cyane rwose. Kandi yari akibora inyamaswa, ndetse afite n'umufatanyabikorwa abenshi batari bazi icyo gihe. Yego, yari atwikiriwe ariko yari ariho. So he changes the entire system of governance. Rero yahinduye uburyo bwose bw'ubutegetsi ngo ateze imbere imikorere y'uburezi, nuko bigeze mu mwaka w'icya 804 yahawe umwanya wo kuba empereur w'Ubufaransa. Mu mwaka wakurikiyeho yagiye mu ntambara n'Abarusiya na Autriche n'Ubwongereza. Muri Mata y'icya 814 yahatiwe gusubira inyuma, nuko ahungira muri Elba. Yagerageje gusubirana ubwami bwe mu cya 815 ariko atsindirwa hitwa Waterloo. Amaze kwirukanwa muri Saint Helena yapfuye mu myaka 6 yakurikiyeho. Rero yakuye mu mateka ariko yari yarakoze akazi ke. Yego, yagize uruhare rukomeye. Yahinduye imitegekere n'imiyoborere yose y'Uburayi. Ibyo ni by'impinduramatwara y'Abafaransa yakoze, kandi n'ibitekerezo byakomotse aho ngaho. Niwe wagize uruhare rukomeye mu kwimuka kw'amahembe, amakamba akava ku mahembe 10. Yego, mu buryo bugaragara rero yakuye ikamba ku ihembe, yambuye ubutegetsi Roma. Ariko umugore yari akiyoboye inyamaswa, ariko byasaga naho iyo nyamaswa nta bubasha igifite. Alright, now if he was a Freemason, niba rero yari umufreemasonry, haba hari ikindi gihamya kigaragaza ko yari umufreemasonry. Hano hari iyindi soko itangaje cyane
ivuga ngo that Napoleon appointed his brothers. Napoleon yashyize abavandimwe be mu biro by'abamasoni. Uwitwa Louis yagizwe umuyobozi mukuru wabo mu cya 805, uwitwa Jerome agirwa umuyobozi mukuru ushinzwe imyiteguro muri Westphalia, naho mukuru we witwaga Joseph agirwa umufrimason witweriye, muri Mata y'icya 805, agirwa n'umuyobozi wabo mukuru ushinzwe imyiteguro mu Bufaransa, naho witwa Lucien we agirwa umwe mu banyamuryango bakuru b'abafrimasonry mu Bufaransa. So all of his brothers became top masons. Abavandimwe ba Napoleon bose rero yabagize abafrimasonry bakuru. Mbese ubwo Napoleon yari umufrimasonry? Niba yarabashyize mu ba Freemason ubwo nawe yari we rwose nta gushidikanya. Yego rwose birumvikana ko nawe yari we. So here's something else that's interesting. Hano hari ikindi kintu gitangaje. Ibi byaturutse muri The National Napoleonic Society. Baranditse ngo Napoleon yabaye umuyobozi wa mbere mu Burayi mu gutangaza umudendezo, uburinganire hamwe n'ubumwe mu mayobokamana yose. So when this None igihe buno ubutegetsi bwa Roma bwategekaga amakamba akiri ku mahembe, ni irihe yobokamana ryigaragazaga cyane? Ni ubukristo bw'abapapa. Yego, ni ubukristo bw'ubupapa. But by 1798, ariko bigeze mu cya 798 hari haramaze kubaho intambara nyinshi, ubu Protestanti nabwo bumaze kumenyekana, kandi byasaga naho imbaraga z'ubupapa zigiye burundu. and in many places, Ndetse mu bice byinshi Roma ntiyari igifite ububasha, nta n'icyo kuvuga yari igifite. None ni gute yagombaga gusubirana izo mbaraga? so what if it Byagenda bite niba yarahisemo kujya hatagaragara and ruled from maze ikazajya iyoborera isi mu ibanga, Yego. ikoresheje imyumvire y'ikuzimu y'ubwiru, aho nta muntu n'umwe ubasha kuyimenya, Ni uburyo bwiza bwo gutegeka. and if you have kandi ifite umudendezo w'idini hamwe n'uburinganire mu mayobokamana yose, ubwo Roma ntiyari gishobora gukumirwa. That's exactly what happened. So, and Icyo nicyo kibaho. Iyo umuntu aciwe mu by'iyobokamana maze akongera akagaruka, ahita atangira gutangarirwa, abantu bose bakamwemera kandi bakamukunda. all right. Yego, rero yazanye umudendezo n'uburinganire hamwe n'ubumwe mu mayobokamana yose. Muri ino shusho igaragaza amateka y'icyo gihe, Ground Napoleon is Napoleon yahaga umudendezo n'Abayahudi. Ibyo nibyo ushobora kubona hano ibumoso. Barakomeza ngo Napoleon's uncle. nyirarume wa Napoleon witwaga Cardinal Fesch nawe yinjiye muri ibyo ngibyo. Yabwiye Napoleon ati, mutegetsi, urifuza yuko imperuka y'isiza mu gihe ushyiraho amategeko aho uburinganira Abayahudi nk'uko abo h'Abagatulika. Waba uzi yuko ibyanditswe byera byahanuye yuko imperuka y'isizaza igihe Abayahudi bazaba bamaze kwemerwa nk'igihugu bwite nk'ibindi? Mbese iri n'iyobokamana ry'ukuri cyangwa n'iry'ikinyoma? Ibyo ni ugusobanura nabi ibyanditswe byera. Yego, Because we've gone from kuko twavuye mu bigaragara tujya mu bya mwuka, Cyane rwose. kandi ubwami bw'Imana bwaje mu isi. Niba rero uri uwa Kristo, uri urubyaro rwa Aburahamu. so None niyo myumvire yakomotse hehe? Yakomotse mu Bajesuite, Yego rwose. that is kandi nibo bayikwije mu isi. right. Now what if it None byagenda bite niba bashaka yuko isi yose yizera gutya? then we Ubwo mu buryo runaka bagombaga kurema igihugu cy'Abayahudi, Yego. and then all maze amaso yose abantu bakayahanga i Yerusalemu, ubundi bakizera yuko Turukiya ari wo mwami w'ikasikazi, bakayoba batyo. Yego, kuko baba bavuga bati uyu aje kurimbura uyu. None ninde wungukira muri ibyo? Ni ubupapa. the woman riding Ni wa mugore uyoboye inyamaswa. Bagahita bavuga bati Antikristo azaza mu rusengero muri kiriya gihugu. Maze Roma ikaba itagihindutse Antikristo. Ubu rero ni ubucurabwenge bw'Abajesuite, kandi bwari bwaratangiye gukwirakwizwa na Napoleon. Reka rero bino byose tubirebe mu nshamake. for religion. Mu iyobokamana, Napoleon yashyize iherezo ku gutandukana kw'amadini, kandi yongera kugarura Kiliziya Gatolika mu Bufaransa The Concordat. mu nama nkuru yabaye mu cya 801. Yatanze umudendezo w'idini hamwe n'uburinganire mu mayobokamana y'Abaprotestanti, bityo ubwo ngo nta mwanzi wari ugihari. everybody is happy now because Bose nyuma bakishima. And he declared France the Yatangaje kandi ko Ubufaransa ari iwabo w'Abayahudi, nyuma y'uko abonye ko adashobora kubashingira igihugu cyabo bwite muri Palestine. Napoleon yashyizeho ihame ry'uko uburinganire buruta amategeko, yibanda no ku mudendezo wo kugira umuryango. family. This is Mbese ibyo ntibisa n'ibyo muri kino gihe? Barakomeza ngo yanatangaje kandi ko ibyo abantu bungukiye mu mpinduramatwara babyemerewe n'amategeko. Yashyizeho ko uburyo bwo gukemura ibibazo by'abaturage, abantu bakitabaza inkiko n'amategeko, kandi inkiko zose zakuyemo gahunda zose z'iyobokamana. Mbese uko niko bimeze muri kino gihe? Yego rwose. is this Mbese ubwo si igihe inyamaswa yigaragaza nk'itakiriho? Cyane.
Okay, ariko ninde ukiri kuyobora iyi nyamaswa? Ni Roma n'ubundi. Yego, n'uriya mugore. Barakomeza ngo imyemerere ya Napoleon mu by'iyobokamana ni iri hejuru cyane mu bucurabwenge bwa kino gihe, kuko yigaragaje nk'umuntu ushyigikiye byuzuye ubworoherane. Aho Napoleon yajyaga hose yajyanaga ubworoherane mu ntoki ze. Aho yasangaga amayobokamana hose yakuragaho ubwiganze bw'iyobokamana rimwe ryabaga riyobora ayandi. Napoleon yaravugaga ati ukwizera kurenzaho amategeko agera. Ubwo nibwo butunzi bukomeye umuntu afite, kandi ntawe ugomba kubiryozwa. Birumvikana nk'aho ari byiza, kandi birumvikana nk'umwana w'intama. Yego, ubworoherane buvugwa hano ni ukwemera iby'amadini yose yizera. Yego, ariko se byagenda bite niba buno bworoherane bugambiriye kubaho gusa kugeza igihe inyamaswa imaze gushyira mu bikorwa imigambi yayo yose? Mbese kandi byagenda bite niba buno bwitwa ubworoherane nubwo bugaragara nk'aho ari bwiza bubaye bufite umugambi mubi uburi inyuma? Ni nako bizagenda ahubwo. Let's continue with this history. Reka dukomeze n'aya mateka. Napoleon na Palestine barakomeje ngo hano hari igikorwa gitangaje ariko kitazwi cyane. Ubwo ingabo z'Abafaransa zari muri Palestine zikagota umujyi wa Acre, Napoleon yari yarateguye itangazo ryo kugira Palestine igihugu cyigenga cy'Abayahudi. Mbese ibyo wari ubizi, Martin? Oya. Barakomeza ngo ntabwo yashoboye gushyira mu bikorwa uyu mugambi kubera ko Abongereza bamwitambitse. Iryo tangazo ryaracapwe maze ritangazwa ku itariki 20 Mata 1799, nyuma gato y'uko inyamaswa ikomeretse uruguma rwica. Barakomeza ngo ariko kunanirwa gufata umujyi wa Acre byatumye iryo tegeko ridashyirwa mu bikorwa. Abayahudi bagombaga gutegereza indi myaka 150 kugira ngo leta yabo ibashe gutangazwa. Iryo tangazo ariko hari icyo ryagezeho. Ryategurije ukubaho k'ubuzayonisme, rinatuma humvikana neza impamvu leta y'Abayahudi ikwiye kubaho. Martin, iki ni ikinyoma cyangwa ibi ni ibintu byo muri Bibiliya? Ni ikinyoma. Ninde wayobyaga hano? Ni ikinyoma cy'Abajesuite. Yego, n'Abajesuite. Barakomeza ngo kino gitekerezo Napoleon yagaragaje cyishimiwe n'abantu benshi bakundaga ibyo Napoleon akora, bakabibona nko gusohoza ubuhanuzi bwa Bibiliya. Ubwo ni babandi batashakaga yuko ubupapa bukomeza kwitwa Antikristo, kuko kwigisha ko Antikristo yabayeho mu gihe cya kera cyangwa kazaza mu gihe kizaza byazanywe n'Abajesuite. Barakomeza ngo byashimishije benshi babonaga yuko Napoleon uri gusohoza ubuhanuzi bwa Bibiliya bwari bwaravuze yuko Abayahudi bazasubizwa ku butaka bwabo bwite. Ibyo kandi byatumye benshi babirwanya, by'umwihariko mu Bwongereza. Kandi nanone mu cya 1798 muri iyo myaka Abajesuite baramaganywe ku isi yose. Yego, ibi byose biboneka kuri www.napoleonseries.org. Barakomeza ngo nyuma y'imyaka 118 Abongereza batangaje itangazo bisi ry'i Balfour ryahamagarira gushyirwaho kw'igihugu cy'Abayahudi, kandi bwa nyuma na nyuma y'imyaka 31 mu mwaka w'1948 Israel yemewe nk'igihugu cyigenga ku bwiganze bw'amajwi menshi cyane mu nama nkuru rusange y'umuryango w'abibumbye. Ahari byavugwa ngo itangazo ryaje mbere y'igihe rya Napoleon, ubwo ritangazaga ku munsi wa mbere wa Pasika mu cya 799 byagize uruhare rukomeye cyane mu gushingwa kwa leta ya Israel. Ku itariki 16 Kanama mu cya 800 Napoleon yaratangaje ati iyo nza kuba nyobora igihugu cy'Abayahudi nari kongera kubaka urusengero rwa Salomo. Martin, hano turabona imyumvire y'Abajesuite yaramaze kwinjira neza mu myemerere y'Abaprotestanti kugira ngo bakuremo imyizerere y'ubugorozi bwa Giprotestanti, kugira ngo bashinjure ubupapa. Yego, none ubu hari abantu benshi bahanze amaso Israel na Turukiya aho kureba ku byo Roma y'ubupapa iri gukora. Bakayoba. Bakabaye bareba ku nyamaswa yavuye mu nyanja n'inyamaswa yavuye mu gitaka, ndetse uyu mugore ari kuyoborera mu mwijima imitegekere y'ino nyamaswa. Rero turi kubona imitegekere y'amayobokamana yaguye yamaze kwigarurira umwanya w'ubuprotestanti. Kandi Abajesuite ibyo babigizemo uruhare rw'ibanze cyane. Mbese ibyo babigezeho bate? Tuzabibona. Mbese twazabyiga mu cyigisho kizakurikira, kuko ubu ntekereza ko mu mitwe y'abantu benshi bamaze kunanirwa. Cyane rwose tuzabikora. Yego, mureke dusenge. Data uri mu ijuru, What an amazing story. mbega inkuru itangaje, kandi ibintu byose byanditswe mu gitabo cy'ibyahishuwe And in the book of Daniel. no mu gitabo cya Daniyeli. Mbega impano nziza, uduhe kurushaho kubisobanukirwa neza mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Amena.